Mwiriwe neza nanone. Tugiye kongera rero twigane isomo ry'Ikinyarwanda nk'uko bisanzwe, ariko mwibuke ko tukiri ku nzira z'ubwiru. Twabonye inzira z'ubwiru, tubona inzira zerekeye amahanga, tubona inzira zijya igice cy'inzira zerekeye amahanga, turongera tubona igice cy'inzira z'ubworozi, tubona n'igice cy'inzira z'ubuhinzi, ndetse tunabona n'igice cy'inzira z'iki, n'igice cy'inzira z'iyimika. Noneho muri utwo duce turimo tuduteranyije, niyo ya mivugo ibiri kugenda ikomeza muri duce. Iyo mivugo niko igenda ikomeza uko ari 18, gusa ntabwo yuzuye kuko tugiye kongeraho igice cy'inzira zihariye. Ese ubundi mu nzira zihariyeho dusangamo iki? Mu nzira zihariye rero ho dusangamo ibice bigera muri bitatu. Icya mbere ni inzira y'umuhigo. Inzira y'umuhigo rero yari umuhango wakorwaga hagamijwe kunoza umuhigo w'umwami, niyo yitwa inzira y'umuhigo. Indi nzira rero ni inzira ya kirogoto. Inzira y'ikirogoto yo yari yerekeye itabarizwa ry'umwami iyo yabaga yatanze. Tuba niba umwami atanze, twabonye ko nyine turebye mu nzira z'iyimika, mwibuka ko twabonye inzira y'iyimika ubwayo, aho nyine ari uburyo bwo gufata, bwo kwimika, umuhango ujyanye no kwimika umwami mushya n'ibyegera bye. None rero hano ni inzira ya kirogoto yo, niba umwami atanze muri rubanda ni ugupfa. Niba umwami atanze, hahitaga hakorwa inzira ya kirogoto, akaba ari umuhango wakorwaga igihe cy'itabarizwa. Umuvugo bavugaga muri ya mivugo 18 muri igizwe inzira igize inzira z'ubwiru, uyu muvugo bavugaga ni inzira y'ikirogoto. Tugasangamo rero inzira ya gicuransi. Ubundi inzira ya gicuransi yari imihango yo kwibuka urupfu rw'umwami Ndahiro Cyamatare, aho umwijima wa gicuransi washushanyaga urupfu, naho imboneko za Kamena zigagira ute? Zigashushanya uburumbuke n'ubuzima. Rero tugomba kwibuka ko iyi nzira niyo yarangizaga imihango yose yose yo kwera no kwirabura, kugira ngo u Rwanda rugire ute? Rurumbuke, bakongera bagatangira. Rero hano navuga ko inzira z'ubwiru turazirangije, inzira z'ubwiru turazirangije, ahubwo tugiye tureka twirebere ese icyitonderwa ni izihe nzira zakorwa, ni izihe nzira zakundaga kuba zakoreshwa. Reka tuzire inzira rero inzira ya rukungugu twarayibonye, tubona inzira ya Kivu, tubona inzira y'inzuki n'iya Muhekenye. Nta gihe gihamye yakorwaga. Inzira ya rukungugu, inzira ya Muhekenyi, inzira ya Kivu ndetse n'inzira y'inzuki, izi nzira ntabwo twavuga ngo zakorwaga igihe iki n'iki, yakorwaga igihe ikenewe gusa. Niba inzuki zibaye nke ugahita ukorwa, niba imvura ibaye nyinshi iyo nzira igahita ikorwa, niba amapfa yarateye, izuba ryarabaye byinshi, iyo nzira igahita ikorwa. Ko aho ngaho dusobanukiwe, reka rero ndekera aha ngaha, ahubwo nzaza tuzareba irindi somo rikurikiyeho. Gusa nzaribategurira, gusa ntabwo bizatinda, ni ryiza ko rizaba rigenda. Tuzareba, turacyari muri ya myuza, reka tuzaze twivugira amazina y'inka, tuzaze twikomeza amazina y'inka. Yego, tuzaza tuza twirebera amazina y'inka. Rero murakoze cyane, ndabakunda cyane, mukomeze kugira umunsi mwiza, mukomeze kugira umutima wa kimuntu, umutima w'Abanyarwanda ukunda igihugu cy'u Rwanda. Ciao ciao.